Kashe imbere y'izamu. Kare yaragerageje gutsinda, yohereza hanze. Nimero Habiyakare Anastase. Anastasi. Yaragerageje gushyiramo igitego ariko biranga. Courage, courage. Atanazi. Atanazi. Hahise haba inama y'ikitaraganya muri ekipe ya Bumbogo, bati: "Muhagarare neza, ko mbona muri bari bayapiriye hehe?" Amazina bagiye bayandika nabi ku mipira. Ngaho nsomera iryo zina, Claude. Nimero 4 yitwa nde? Kifaruma. Kifama. Nimero 4, izina narisomye, yitwa Kifaruma. Serupyipyirinire Mpyisi Kifaruma, umupira ni uwa Bumbogo. Niwo kurengurwa na Emmanuel Gishayija Emmanuel, kode 23. Kode 23 ahereje 11 ati. None hariya bigenze bite? Iriya ni koroneri cyangwa ni kona nito? Corner. Ah, umupira washyizwe hanze na goalkeeper, ariko arimo aburana cyane, ati: "Njye sinzi uko mukimanza," ati: "Sindumva," ati: "Ibi bintu muri kubireba," ati: "Njye buriya muri kuntesha n'umutwe pe," ati: "Reka, reka, reka, reka." Iminota. Barayitera. Umupira uracyafite. Umupira uracyafitwe na Bumbogo, ariko akuraho Zuzu, akuraho Zuzu. Kode 4 ati: "Ndahari, ndi tayari." Nawe utera wese igikoma, ariko ntukomeze gutesha abakinnyi umutwe mu kibuga. Bano bagabo ni ama Ukaba ugiye mu gikoma cyo kwa Rukutu. Aba basore ni inkuba neza. Umupira uvuye mu isafuriya y'igikoma cya Rukutu rwose. Aha kugira ngo tugeze ku munota ukabakaba uwa Ngira ngo iminota yo kujya Igice mu cya mbere karuhuko kiri hafi kurangira. Iminota yo kujya mu karuhuko iri hafi. Hafi iminota 4 niba ntibeshye. Yes, nimero 4 rwose. Aramuhereza kwa Pasiteri, umupira ni uwo kurengura, kurengurwa Kode na cumi Muzuzu. na kane ati. Muzuzu kugeza muri uyu munota irakina ari 10, ariko Ariko Claude, ntabwo wamenya ko ari 10, wagira ahubwo ni 13. Mu by'ukuri urebye wagira ngo ni 13 nk'uko mwari mubivuze, ariko barakina. Barakina neza cyane kugeza uyu Umuzamu arimo imbere bakina 9. Kuko ndebye statistique, birakomeye imbere y'izamu, aramucenga, aramucenga, ariko ahereza Yagerageje kwegera izamu, nanone biranze. Hano hari défense, ni igikurankota. Reka turebe, baragundagurana, baragundagurana. Kode 143 ati. Aramucika, ariko ahereza imbere. Ahereje. Ntawahaye. Nimero 5 wa Muzuzu agerageje kurinda ku ruhande rwabo rw'izamu. Mureke Kode turebe. 6 Muzuzu akaba ateye umupira. Uriya musore kurura Awuhaye Bumbogo. Umupira warenze. Umupira warenze, ukaba ugiye kurengurwa nanone na Muzuzu ku ruhande rw'ibumoso bw'ikibuga. Uriya mugabo ni umusore w'ikakama, ndababwiza ukuri. Urebe, ararimbura ukagira ngo Nimero 8. Yego. Arakomeje, ahereje nimero 6, 6 arakomeje, ari gucenga. Gukubita icenga. Umupira ufitwe na Bumbogo. Ariko kandi iyi ndege itwaye umuhanzi Angelique ikaba igeze muri Katari, iguye ku kibuga cya Katari. Umupira Mu urarenze. kanya harabasesekaye ahangaha, tuhatwike hashe hakongoke. Umupira ni uwo kurengurwa na Bumbogo, nimero 4 Kifaruma. Kifaruma agiye kurengura. Reka turebe. Serupyipyinyiri Mpyisi Kifaruma akaba agiye kurengura umupira ku ruhande rw'ikipe y'ababyeyi ba Bumbogo. Reka turebe niba iminota iri bushire hagize igitangwa. Ararengura. Abafana bari mu Birakomera masengesho. cyane, barakumbagara, ibibazo biravuka, ariko hariya hashobora kuba hari ubunyereri. Arbitre ati: "Nta cyabaye, no kurengurwa." Barahoberanye nk'abanyweye muri ture. Mugabanye ibintu byo guhoberana mu kibuga. Ahubwo mukine. Ishoti ariko hanze. Shoti hanze. Umupira ni uwo kurengurwa. Sinzi time keeper aho amasaha ari kugera. Turareba kuri screen tugasanga nta kintu, ari umukara. Reka turebe, ararengura. Ararenguye ku ruhande rw'uzuzu. Yamubonye neza. Hasi. Inyagasambu kwasanga. Byose ameze nabi ku ikipe y'Ibumbogo. Ndakubonye, umupira ugiye kurengurwa na Muzuzu. Ararengura, goalkeeper afata neza cyane, ahita anarengura, birakomeye. Reka turebe nimero 8 wa Bumbogo, ariko barawumwaka neza cyane, akubita ipasi kwa Sipuriya, aracenga, ariko bamubana babiri, arawuhakana. Aha goalkeeper arafata, ahita arengura. Kumira zamu, Bumbogo arawumize. Ariko reka turebe. Ariko reka turebe. Ati wundekere. Wundekere. Jewe n'ubundi umutsi. Umupira uracyari mu Arakubita kibuga. agacenga. Umupira uracyari mu Akubita kibuga. akikoronyonyo. Umusifuzi ati Akubise agakoronyonyo, umupira awushyira hanze. Umusifuzi ati ugiye kurengurwa na Muzuzu, bihinduye isura hano ku kibuga, ibintu biracika. Birakomeye rya Bumbogo, mbere y'izamu rya Bumbogo, birakomeye cyane, arafata banamukorera ikosa, ararengura pazamu. Pasiteri bamukubita igice. Umutima wumize kitamenya nacyaje. Ariko ngira ngo Claudette Yego. hagati ya Bumbogo hapfuye, kuko umupira urakomeye. Urayifashe. Umuzamu, dore umuzamu, dore umuzamu. Utaza mfashe. Muzuzu. Arengura vuba vuba. Cyari igitego cyiza cyane cya ekipe ya Bumbogo. Noheli arataka. Mu gihe twari tukibavuga, bahise bikosora, baragongana, umupira pasiteri urarenga, ati yaba mfite korari hano ibuwukarure. Aho kurengurwa na Muzuzu, bahise barengura nimero 8, barawumwaka pasita. Umupira ufitwe na Bumbogo, baramuzuzu. Mwana si umupira, uriya mwana si umupira. Muzuzu zikomeje kwiharira umupira. Aramusiga, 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 Ikosa. Ikarita y'umuhondo. Yamufashe, yamufashe, arakurana, ukagira ngo rwose ni bya bindi bavuga ngo mujye mutahane batazabafata ku ngufu. Yes, haracyo wambaye kufra, kufra. Kurura hepfo. Manura. Kama imifungo. Agiye kumanuka mu kibuga abakuru mwigira inyuma n'abana bamurebera. Karabaye. None se iriya nimero 6 ikina he? Ibiyobyabwenge mu rubyiruko ndetse no kwimakaza isuku mu karere ka Gasabo, tukaba uyu munsi twabiteguriye mu murenge wa Bumbogo, kugira ngo ababyeyi mwese murabizi ko ibiyobyabwenge mu rubyiruko byangiza abana, bikabatesha amashuri, ndetse bigatuma n'umwana abasha kukwiba n'ihene yawe wari uziritse ukayibura bitewe n'ibyo yanyoye. Rero tukaba dusaba ko mwagerageza gufasha urubyiruko ndetse no kururinda ibiyobyabwenge. Umwana ubonye ukamwegereza Birakomeye imbere, ariko bamukubita ibigango bati: "Wa musore we, uri musore, uri nkuba, uri bakama." Goalkeeper ahita yereza, aramuhereza uriya musore 3, akubita imbere cyane, yari yamubonye. Birakomeye, birakomeye, reka turebe. Arafata, aracenga, acenga neza, ahereza nimero 10, nimero 10 aracenga, aramucenga, ahereza nimero kangahe? Nimero kangahe kwa kangahe? Kangahe kwa kangahe? Yewe, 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 yewe! Ariko ngo abaye amakosa, ni ukurarira, ni ugutereka imbere y'izamu rya AR Bumbogo. Umva mubyeyi uri aha ku kibuga, niba utarishyura mituweli, nyaruka wishyure. Umuntu arwara atiteguye, indwara ntiteguza. Tubibutsa ko itangira ry'amashuri ryegereje. Umubyeyi, tegura ibikoresho by'ishuri, reba ko iniforume imeze neza, reba ko umwana yiteguye kwiga, reba ko umwana ataragira imyaka 2 ngo ajyanwe muri ECD, 3 ajyanwe muri, ariko ubwo ni he, muri gardienne, ndetse 6, 7 ajya mu wa mbere. Ubwo ni ubutumwa buturutse muri studio, ariko ngira ngo inzego z'ibanze zirabizi, ni ubukangurambaga bugenda bukorwa umunsi ku wundi. Umupira urakomeje, pasiteri yarawuhagaritse, bati: "Tereka aho ngaho warariye." Nimero 5 ararengura ishoti, aramuhereza, iragaruka, bawusubiza, baracenga, baragundagurana, baragundagurana, umupira uragaruka, 5 asubiza inyuma, reka turabe ishoti gato gato, umutwe, ahereza nimero 3, arabifata, batari icyabaye, tereka aho ngaho nguhane, subiza inyuma, subiza inyuma hariya. Ni ugusimbuza nimero kangahe igiye kuva mu kibuga? Reka turebe ko turebere neza ninde uvuyemo. Ndabona wa musore warenguraga cyane agize utubaraga dukeya avuyemo, ariko yagakoze, ni ugushimira cyane. Hagiyemo umugabo Papa Sukuta, ari kwirukanka cyane, shoti imbere hajyajyajya. Umupira ukaba urenze wo kurengurwa na ekipe ya Bumbogo. Ntacyo bitwaye kuri ntabwo. Bumbogo ikaba igiye kurengura. Nimero 4 arawuteye imbere cyane, awoherejemo hagati, nimero 2, nimero 10 ahereje nimero 13, 13. Ariko umupira ni ukwungurwa na Goalkeeper atereka neza, asubira inyuma, atereka nshaka umusosi, ararengura nimero 4, ishoti ndende cyane. Reka turebe, akuramo. Urariruka, iruka. Birakomesha. Rimwe. Ariko kari kavuyemo neza neza. Reka ture, arakubita, ntabwo awutanze. Hanze umupira ukaba urenze no kurengurwa Ikimera none papa Asumuta ati sinishoboreye, urengure musore mwiza. Murashaka kunshyira kuri penaliti mwe? Gatandatu, reka turebe, aramuhereza, arahagarika neza cyane, asubira. Yohereje nimero 6, 6 asubiza kuri nimero 8, 8 barawumwaka. Umupira ufitwe na Bumbogo. Ariko ukorerwa na Bumbogo hafi n'izamu rya Muzuzu. Muzuzu FC hafi n'izamu ryayo, Kifaruma akaba agiye kurengura. Tubibutsa ko ibitego bikiri ubusa ku busa. Kifaruma nimero 7 cyane, ariko arahagarika neza cyane, akubita 9, aramuhereza Nimero 9. Ibintu birakomera, ariko bati umupira warenze, barikomereza, ati tumbwira n'ibiki, sinumva ibyo ari byo, ibyanyu simbizi, ariko aza kuvuga ko ari umusifuzi mwiza. Wongera ukamuteza umutwe nawe arajya ajyamo hano mu gihe Hafi n'izamu rya ikipe ya Muzuzu FC. Aramucenga. Aramucenze, Kifaruma akomeje kwereka umupira. Komeza, komeza, jya imbere, jya imbere. Nta kibazo. Cyane kurengurwa na ekipe ya Bumbogo, bararengurwa cyane umupira vuba vuba. Umupira ufitwe na nimero 10, barawumwaka, arakoze ikosa ariko yakoresheje arawukorerwa. Ari ahantu umupira uri ni heza cyane, ngira ngo uwatera neza mu izamu hariya mu nguni y'epfo byaba ari sawa, ariko reka turebe nimero 5. Nimero 5, reka turebe ibiganza byiwe, ariteguye, arawohereje imbere izamu. Umupira ufitwe na nimero 3 wa kipe ya Bumbogo na 18. Babiri bari kumwe. Umupira arawushora hanze. Hanze. Ukomeza kumva uturirimbo dutuje, ukomeza kumva indirimbo turi mu mupira rero babyeyi, reka twongere tubabwire ko umwana wabaswe n'ibiyobyabwenge atabasha kwiga, nta kindi yabasha kugezaho mu buzima uretse kuba yarya n'utwara kubyara. Ikaba nziza cyane kuri AR. Waretse nkayitera ko Ahantu byoroshye Hagiye mu rubuga rw'amahina gushya. muri metero zitageze no mu 9 ugiye ku izamu. Hagiye guteramo, guteramo. Kifaruma akomeje gusaba ati mwambabariye ko ngewe ntibutsinde, ari kuburana na Emmanuel, habuze amahitamo. Kifaruma niwe ugeze atera, ati ngewe ndayitsinda nkurikije n'ibigango mfite. Goalkeeper atuye. Agiye gutera. Kufa idasa, aramucenga, pasiteri akoze icenga cyane, akuramo, pasiteri aragunagurana, ibintu birakomeye, aramucenga, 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 pasiteri corner, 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 corner. Yewe, yewe. Wacu ibintu ndi kubona hano bisanzwe. Dore amacenga, dore amacenga ya pasitori. Yewe, yewe, yewe! Rwose ibitabaho, acenza abantu, ifumbire iratuba. Hanze asaba imbabazi, atubise rwose hanze. Mbabarire ababyeyi, ntabwo rwose nagaruka mu itsinda nkurikije ibintu bimeze. Hanze nimero 21 nawe biramutunguye, umupira wohereje hanze. Aya yari amahirwe Bumbogo ibonye yo kuba yaboneza izamu. Cyane. Kufa yari nziza cyane, kiforoma yarateye neza cyane. Ayiteye neza cyane. Ahura n'umuzamu nawe udasanzwe woroheje. Goalkeeper nawe. Ushyira muri koroneri. Aya yari amahirwe ya Bumbogo. Bumbogo yisubiyeho cyane, noneho yatatse, ibintu byakomeye, barakubita inda hasi, umukondo baterera. Ntabwo umupira usanzwe rwose. Hano muri studio turamamariza kode 43, acururiza mu Ngara icyayi kiryoshye. Waba ukeneye kwikopesha, nta kibazo bigiraho, usiga nimero yawe ya telefone ukazasubiza kuri nimero ye. Ibyo ni ibintu tuzi neza. Acuruza Karope we, mbega. Mukiborosa mugasa neza, acuruza amasabune mugafurira abana bakajya ku ishuri. Bagiye kutujurira abakinnyi. Acuruza ibintu bitandukanye, yemwe. Si ibyo gusa, ngira ngo niyo uguze icyayi akongeza irindazi. Yego kabisa. Mugerageze muhagere. Ku mumotari. Umumotari arawugarura. Ugura isabune eshatu agakongeza imwe, wagura eshanu agakongeza. Kabisa. Abo. Isuku ikaganza hano muri Bumbogo. Ubutumwa ku bamotari mwese: motari rwose, twara wambaye kasike kandi nzima ifunze neza. Hariya mu bakinnyi nimero 8 akaba ari umumotari wabyize, ati nanjye mfite moto, ukeneye kujyana umurwayi kwa muganga saa 6 z'ijoro simbigiraho ikibazo. Ngira ngo mu rwego rwo kwimakaza isuku mu karere ka Gasabo, umurenge wa Bumbogo, ngira ngo mu kanya muraza kubibona, hari bamwe mu babyeyi tuze kwigisha gukora isuku, ndetse turi buze guha ibikoresho by'isuku. Ngira ngo nawe ntuze gutaha utaza kuba ntaza kubura ayo mahirwe. Mu kanya turatanga amasabune, turatanga impapuro z'isuku, turatanga amakorogati, turatanga ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ngira ngo nyuma y'ibikorwa bindi bigiye kubaho, ngira ngo icyo gikorwa nacyo kirahari mu rwego rwo kurwanya isuku, icyo tutababwira tutanabazanira. Mu rwego rwo kwimakaza isuku, Claude. Mu rwego rwo kwimakaza Twimakaza isuku hano muri Bumbogo, twiborosa. Reka dukomeze turebe umupira urarenze. Ariko ngira ngo ubisobanuye neza cyane, uvuze akantu numva ndagakunze cyane, uti hari abantu tuza guhereza ibikoresho by'isuku, muri abantu beza cyane. Ngira ngo twibutse abantu ko iki gikorwa cyateguwe na AR Bumbogo, AR Nkuzuzu, ku bufatanye na Compassion International, umurenge wa Bumbogo, akarere ka Gasabo, igihugu muri rusange. Abaturage mwese muratumiwe, ni karo mwese. Turakomeje, igiterane kirarimbanyije, aho abari ababyeyi bariho barakina bayo maparuwasi yombi, ndetse abana bakinnye. AR Bumbogo yatsinze igitego 1-0 bwa AR Nkuzuzu. Hagati aho Umupira akaba arawukoze n'intoki, arawujobatse, awugize ati Muvemo! Muvemo! Muzamuke, muvemo! Dushimire uyu mukozi. Kipa nimero ya mbere nibatera ndende. Arimo abikora neza rwose. Aravuga ati Ushake usubira mu izamu neza, urebe baro ya mbere. Ati bana namwe, nanjye narateye. Umupira ni uwo gukorerwa. Muvemo! Ari abanyarwanda. Turinganire n'urukuta twese. Twese tujye ku rukuta, abandi turinganire n'urukuta. Igiye gutera. Tuvemo! Ko mutari kunyumva? Muvemo! Niba ari Kiriwanzenze simbizi, ariko ni kuzamura. Muvemo! Ariko Kibanzenze urayibuka? Turinganire n'urukuta. Kibanzenze turibayaya. Kurambero! Kurambero! Twagiye, twagiye, komeza gityo. Rwose twaragacezaga ibintu bigakomeye. Tuzamuke. Kugira ngo uwakoresheje Zamura kipe. Gatanu, nta muntu wemerewe kujya inyuma yawe. Nizo zirakomeje imbere umupira. Umwana utozwe neza. Tugende gityo. Claude, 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 uranyumva? Tugende, tuzamuke, tuzamuke. Nagira ngo nguhe amasegonda 40 uvuge ku bya child protection, kurinda umwana ihohoterwa. Urakoze cyane. Ngira ngo uyu mwanya turakomeza kubwira ababyeyi muri ibyo byose, uretse kurwanya ibiyobyabwenge hazamo no kurinda umwana ihohoterwa. Ngira ngo murabizi, ababyeyi, umwana agira uburyo akuramo n'uburyo arindwamo. Ntabwo umwana ari uwo gukubita, umwana si uwo gukoresha imirimo y'imvune, umwana si uwo gukoresha imirimo y'uburetwa, umwana wo kohereza ku ishuri. Ntabwo twanze ko umwana akora imirimo yo mu rugo, ariko imirimo ivunanye ntabwo yemewe. Umwana kumuha inzoga ntabwo byemewe ku mwana utagejeje imyaka 18. Bibaye byiza wanazireka ukamwereka inzira y'agakiza. Rero mu by'ukuri kurinda umwana ni amwe mu mahame igihugu gishingiye Yari yageze. cyubahiriza. Kugira ngo izi imbaraga nyinshi ziri mu igihugu cyashyize mu rubyiruko, kugira ngo murabizi ko urubyiruko arizo mbaraga z'igihugu kandi nibo bayobozi b'ejo hazaza. Rero turabasaba kurinda no kubungabunga aba bana, mubarinda kubakubita, mubarinda imirimo ivunanye. Kugira ngo murabizi ko hari ababyeyi bakoresha abana babo imirimo ivunanye, ukajya ijerekani y'amazi afite imyaka 5 cyangwa 6, cyangwa ukamujyana guhinga ukamubuza ishuri, nabwo ihohotera uba ukoreye umwana. Rero ibyo ngibyo amategeko arabihanira, ngira ngo abenshi murabizi. Niyo mpamvu uyu mwanya tubabwiye ngo niba wabikoraga, garukiraho. Urakoze cyane Claude ku butumwa bwiza utanze. Umwana narindwe, umwana namenywe, umwana nakundwe, umwana narindwe kuko nk'uko wari umaze kubabwira. Hagati aho umupira wakomeje n'abashyitsi bakomeje kudusanga. Uyu ni umupira wa AR Nzuzu ndetse na AR Bumbogo mu gikorwa cyo kurwanya ibiyobyabwenge mu rubyiruko ndetse no kwimakaza isuku mu Umupira ukaba urenze no kurengurwa na FC ya Muzuzu. Ndabona abakinnyi ntabwo bamwe barimo kumvikana neza ba Umupira hano ukaba ukomeje. Nimero 5 Nkuzuzu akaba awuhereje mugenzi we agasatirizamu. Birakomeye imbere y'izamu. Reka turebe, reka turebe, ariruka, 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 biragoye, ni penaliti, ni ibikino byo gutereka imbere y'izamu, nta ni ukurengura nacyo. Iriya ryari igikosa. Bawereje. Ariko sha ibintu biri kuba, aratera ishoti, ikivarumani mubi cyane. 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 Ni mubi cyane. Uriya musore aranobagiza, aranobagiza, ararengura, atera imbere, ariko gatanu ati mpagaze bwuma. Ni mubi cyane. Njyewe ndi imashini, ndi kapitira. Ni mubi cyane. Hano kuri stade bameze neza. Abakinnyi barabamara, abakinnyi barabamara, barakurura, barakurura, barashobora, turebe, ariko umupira hano. Nkuzuzu. Reka turebe, 8 yewe, yewe, dore ishoti, akoze ishoti ku kwezi, ukwezi kukumvira hano, subira ku isi. Dore ishoti, dore umusozi, dore amacenga, dore ama Mugerageze muzane undi mupira, kuko nakomeza kuwutera gutya urajya mu kirere nturugaruke. Umupira hasi. Ariko nawe, reka dusabe komiseri w'umukino ko yatuma undi mupira rwose. Umupira ni ukurengurwa na ekipe ya Muzuzu. Joseph se imeze neza cyane. 6 akaba agiye kurengura. Ariko yabikoze kuva kare. Uriya musore afite ukuntu azi umupira cyane. Uriya musore arasobanutse kabisa. Arawunaze imbere y'izamu. Ashyira ku hanze, arongera ararenza. Hanze. Umupira ugeze kwa Domitira, ngira ngo ugaruwe n'umukozi we waje kureba umupira. Acunge neza atashiririza. Bari bikubise mu isosi, bari muri shugari, ariko bawugaruye utaravamo. Nagira ngo dukomeze kubashishikariza kwirinda ibiyobyabwenge, kuko nukoresha ikiyobyabwenge hano muri Bumbogo bazaguhana, kandi ibihano birateganijwe. Ndagira ngo Imbere y'izamu rya Bumbogo, umuzamu. Kizizamu, kizizamu! Yes. Igitego cyiza cyane. Kodeke ibiti mwakwicara hasi, ariko ntimudutsinde. Ntabwo urageramo, ntabwo uragira. Ibintu Wari utaragerayo. Turakizwa na penaliti, uko mbona kuri screen iminota irimo iragenda. Nagira ngo mushyiremo imbere, nyabuneka dukeneye ikipe itsinda, kuko hateguwe igikombe cyiza kiryoshye kirimo n'amafaranga. Kiriya gikombe ese kirataha imuzuzu, kirataha Bumbogo? Reka turebe kufura igiye guterwa. Ariya perezida we Muzuzu. Nimuhere. Reka nimero 5 adufashe kureba niba aboneka mu izamu. Muri studio Kanumba. Turabumva neza. Ntabwo yari ari. Yakomeje mwebwe mwegereye aho ngaho hafi n'amarembo, sinzi niba ibikombe babiteretse ku meza, bataza kugira ngo nta gikombe gihari. Kandi Ibikombe bikaba birazanwa n'indege iturutse Zanzibar. Indege iturutse Zanzibar iri mu kirere, ariko kubera Umupira hanze, hanze. Babyeyi rero, reka dukomeze dutange itangazo, mukomeze kwegeranya ibikoresho mu matariki ari imbere ya kwakirwa no gusubiza abana ku ishuri. Tariki 8 rwose abana bazataha. Ku itariki 8 gutegura abana kuba basubira ku ishuri. Niba hari ibikoresho utarabona, gerageza ubishake, umwana wawe atazakererwa. Kandi amanota yazabura bushobozi akaba ari hafi gushyirwa hanze. Ugerageze hatazagira umwana ucika mu munsi wa mbere w'ishuri. Nihagira umubyeyi utaha, nyamuneka mu kanya hagiye kuba igikorwa cyo kubaha amasabune, mwoge, muze abana, mwiyuhagire ndetse munafure. Ubwo rero waba ucikanwe n'umuvugabutumwa ugeze ku kibuga cy'isoko. Dukomeje kwakira abashyitsi protocole yareba inyuma ya tente ikakira abashyitsi. Abashyitsi twari dutegereje. Bakomeje kuhagera, ngira ngo Bakomeje kuhagera. ngo turabibona ko Bakomeje kuhagera. Abantu bicare, abantu bicare. Ndabona Liverpool iseseka ku kibuga cyo mu Gatega, kuri stade ya Gatega, ariko nyamuneka abana mutange umutekano. Kadusabe inzego zishinzwe umutekano zikurikiza. Protocole zibura umuntu wicaye mu mwicaza abana yabugenewe, kugira ngo dukomeze gukurikirana iminota isigaye, kugira ngo umupira ntuteranirije hano ababyeyi. Umupira barawunaze, yohereje imbere, nimero 8, 9, arakomeje, arakomeje, barawumwaka, barawurenza, aho kurengurwa na ekipe ya Yari Muzuzu. Abashyitsi bakomeje kuza, ibiri inyuma nibyo byiza kurusha. Sécurité, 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 banguka, banguka urebe hano. Kuri tribune basaba ko abana bose bahava bakajya kwicara mu myanya yabagenewe. Abana mwicare. Protocole rwose ndagira ngo mubishyiremo ingufu, abantu bicaye imbere y'abayobozi bahave. Umupira warahindutse nuko urengurwa. Abana bicaye imbere ya tribune turasaba ko bajya ku mpande. Hagati aho nakiriye call y'indege yari itwaye umuhanzi. Alo? Mu gihe akivugana n'abari mu ndege, reka dukomeze umupira. Barawohereje imbere cyane, imbere y'izamu rya umuzamu, akaba arawufashe hano. Pasiteri ntabwo yoroheye umuzamu, ari kwataka cyane ku buryo butoroshye ashakisha igitego. Reka dutegereze, ese iki gikombe kiratarwa ninde uri bugitware? Ni Nkuzuzu cyangwa se ni Bumbogo? Iminota yo igeze ku musozo. Iri gusatira umusozo kabisa. Reka mbabwire ko indege rwose iri hafi kumanuka hano mu kibuga cyo mu Gatete. Ntawe umutije mu maguru. Ahagaze imbere cyane. Ndetse ntawe umutije mu maguru, ntabwo Kugira rwose. ngo dukurikire ibirori bigiye gukurikiraho. Nimero 5 yoroheje umupira, ikosa ryakozwe hariya. Nimero 5 agiye kohereza imbere aganisha izamu rya Bumbogo. Nimero 3 niwe ugiye gutera. Umwanya wa penaliti ndabona uri buze kugerwaho nkurikije uko umupira uhagaze ubu ngubu, ni 0-0, ikipe y'ababyeyi ba Bumbogo. Aramuteye, ni mufuri imbere cyane. Reka turebe ibintu bikomeye cyane, goalkeeper arawufata. Zamu arawumize. Awohereje imbere. Ibintu bimeze neza hano i Bumbogo. Gataho muri kumwe n'umunyamakuru. Nimero 4 bazonze abantu aha ngaha. Nimero 4, abazi kureba muzamugure, azi gukina umupira. Barawunaze, uri kurekurwa na ekipe ya Bumbogo. Ngira ngo nimero 4 nyuma byanze, ahisemo kuza imbere kwishakira igitego, aje gushaka igitego, ariko ikigaragara ni uko Nkuzuzu nayo yabananiye, ntabwo yoroshye. Iri bubone uyu munsi. Emmanuel arawuteye imbere, umupira uri hagati. Nimero 5 wa Nkuzuzu awusubije imbere ku izamu rya Bumbogo. Nimero 9 Eliya awohereje mu izamu, awohereje. Ibintu birakomeye, reka turebe. Yawufashe, ahise arengera. Reka turebe, birakomeye imbere y'izamu kandi rya Nkuzuzu bakuraho. Nimero barakomeje, Nkuzuzu aragiye. Ari he? Yananiwe. Ati muri abanyamakuru, umusifuzi ntabyo nabonye. Yaraririye. Yaribonye ikosa. Reka turebe, bajya kurengura. Imfura igiye guterwa na Emmanuel. Yes. 23 Emmanuel Gishayija agiye gutera. Abasifuzi rwose baratojwe n'ibimata, ni ku rwego rw'ibimata rwose. Umupira ukaba urangiye. Umupira ukaba urangiye ari ubusa ku busa ku mpande zombi hagati ya Nkuzuzu. Akubita mu gituza, aragongwa neza cyane, umupira urarenga. Aho kurekurwa na Bumbogo. Bumbogo agiye kurengura umupira. Uriya nimero 4, nta muntu uri umupira, nawe ugiye kurengura nanone. Rero by'ikinyarigezi. Kifaruma. Akaba Nakimuhereje. afashe umupira. Ari kohereza abantu imbere cyane ngo bajye imbere. Ati mwinjiremo, agiye gutera mu izamu. Hano iyo atareba neza haravamo igitego, iyo atareba neza haravamo igitego. Hanze. Hanze. Hanze, umupira ni uwo kurengurwa na Nkuzuzu. Fuso yarizanye. Aha ngira ngo Claude, twibutse abari kuri stade uko bimeze. Turacyari mu giterane gikomeye cyane cyo kurwanya ibiyobyabwenge ndetse no kwimakaza isuku n'isukura mu muryango nyarwanda, kugira ngo iyo umuntu yaraye heza, akarara mu bikuze, asinzira neza, akarota Imana, ikindi arota iterambere, akabyuka kare akajya guhahira umuryango. Claude, utiki ku biyobyabwenge? Dukomeje kubwira abafana bari hano, mu kanya murabona umuhanzi ugiye kudutaramira. Ngira ngo nk'uko bari babivuze ko bamaze gushika hafi hano, dufite n'umuvugabutumwa ugiye kudubwira ku bijyanye n'ibiyobyabwenge. Icyo nababwira, muri iki gihe turimo mu karere ka Gasabo, turi mu isuku n'isukura ndetse no kurwanya ibiyobyabwenge. Tugarutse mu kibuga rero, igice cya mbere kikaba kirangiye ari ubusa ku busa bwa Bumbogo ndetse na Nkuzuzu, bose ni ubusa ku busa. Kugira ngo bagiye mu gice cya kabiri, bagiye kuruhukaho iminota mike cyane, nk'iminota 5 cyangwa 6, hanyuma igice cya kabiri kikagarukamo. Muri studio rero, reka dusabe bari ku bihanga bw'ibyuma badushiriremo akaririmbo mu gihe tukifata amazi natwe. Studio. Bakaba bagiye akaruhuko, igice cya mbere 0. Cyane. Hari APR. Hari ibirahuri bikomeye cyane ku buryo amasoko atatugeraho. Naho cameraman ubikurikirane neza. Umunyamakuru, reka turebe zibera iya mbere. Kugenda nibwo nawe ugenda. Uretse gato. Mwijya mu nzira mwana, sibyo? Uwo muntu wambaye tiriningi. Twabibonye. Ntari bisego wari wakoze mwana. Ntari bisego wari wayikoze. Icyo gihe hari gahunda zidasanzwe, ariko ubu Mwamaze kwegera imbere cyane, abana mwegeye imbere cyane. Umuzamu. Wari wabikoze, wari wabikoze rwose. Igitego. Uriya musore bamwita ninde? Nimero 6, kuba kusomera neza. Ati reka turebe. Kajya inyuma umwana. Byarangiye. Byarangiye badutsinze. Bashaka ni yonyine bagahita baguhereza. Barabongera izindi. Yaranganyije. Barabongera izindi kuko iyi nayo irajyamo. Turusha imwe. Yaranganyije. Yaranganye. Kajya inyuma. Bagukurikira. Kandi murabona. Reka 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 shyiramo akagirano. Mwavuyemo. Mwavuyemo. Thank you. Uwifashe yaba ahuye n'umwana. Agezemo imbere. Mwegere imbere, mwegere inyuma, mwegere inyuma tubone, mwegere inyuma tubone. Bagura penalty cyangwa Nyuma y'umupira waberaga hano ku kibuga mu Gatega, burya amakipe abiri habamo gutsinda no gutsindwa. Turagira ngo twakire uyu mugabo Nkunzingoma Noheli, ni perezida w'ababyeyi kandi akaba perezida w'ikipe yari gukina ya Bumbogo. Turagira ngo tukubaze, ukimara kubona mutsinzwe mu mapenalite, urabona ko mwagiye mugerageza mu mapenalite menshi, haciyemo inshuro zigera muri 5, wowe ubyakira ute nk'ikipe wari uhagarariye? Urumva umeze ute mu buzima bwawe nyuma yo gutsindwa n'ikipe ya Nkuzuzu? Urakoze cyane. Ubundi mu mupira habamo gutsinda no gutsindwa, rero byose twari tubyiteze, kandi icya mbere ni uko intego yacu twayigezeho, yari iyo kudatsindwa. Turimo dukina ubwa mbere twakinnye neza, abakinnyi bacu twamenye aho twari turi, ariko icya mbere ni uko byagenze neza. Gusa nashimira abakinnyi banjye, kandi nanone Nkuzuzi iradutsinze nibyo, nayo murabona ko twize muri penaliti, duteye penaliti zigera mu 10. Urumva rero ni nk'aho umupira twasaga n'aho tunganye, ariko bigomba kubaho rwose. Ngewe ku rwanjye ruhande ndabyakiriye, nta kibazo rwose pe. Ntabwo nabura no gushimira, ni ibikombe bibiri turimo duhatanira. Ikipe yanjye ya mbere y'abana batoya yagitwaye, hanyuma natwe iyo abakuriye Nkuzuzi iragitwaye. Ni byiza cyane rero, byari kuba ikibazo ahubwo iyo tubitwara byose, ariko ubu ngubu ni ibyishimo bigereranije ku mpande zose. Urakoze cyane kuba mubyakiriye neza. N'ubundi wari umunsi wo kurwanya ibiyobyabwenge, wari umunsi wo kugira ngo abantu bishime, bidagadure. None koko wa mugani habaho gutsinda no gutsindwa. Urumva ko ntabwo mwari gutwara ibikombe byose, ariko mubitwara byose byari kuba ari byiza. Ariko none nyine ubwo muragabanye, abana baragitwaye iwacu i Bumbogo cyangwa se iwanyu i Bumbogo, na Nkuzuzu nayo itwaye icy'abakuru. Numva rero ni ibintu by'uburyohe cyane. Ibirori byo biracyakomeje. Ikindi kandi, uyu mupira twawukibye, murabona ko twari abasaza, ntabwo duheruka mu kibuga. Ni ivugabutumwa turimo ryo kurwanya ibiyobyabwenge mu bantu, mu rubyiruko. Ubu birimo urareba ugasanga ibiyobyabwenge byabaye byinshi. Ubwo rero ni uburyo ki twashatse kugira ngo dukine tubyamagane, hanyuma buri muntu uwo ari we wese akomeza abyamagane. Murakoze cyane. Yego, murakoze cyane. Murakoze cyane. Nyuma yo gutsinda Bumbogo, turagira ngo tubabaze mbese mubyakiriye gute? Mu makipe habaho gutsinda no gutsindwa, ariko mwahatanye cyane bigera n'aho mugera mu mapenaliti. Mu mapenaliti habaho inshuro zirenze imwe, zirenze ebyiri, murahatana cyane. Mwebwe nka Nkuzuzu murumva mubyakiriye gute? Murumva aya marushanwa mwayafashe gute? Murakoze cyane. Murakoze. Nka kapitene wa ekipe ya Nkuzuzu, amarushanwa twayafashe neza, ndetse n'irushanwa ryari ryiza cyane kuko byagaragara ko ari irushanwa riteguye. Tukaba kandi nanone twishimye ko dutwaye igikombe nka Nkuzuzu, cyane ko Bumbogo yari yamaze gutwara igikombe cy'abana. Tukaba rero tunezerewe cyane kubwo gutwara igikombe, ndetse tukaba twifuza ko aya marushanwa yajya aba ngarukamwaka mu rwego rwo kugira ngo ababyeyi n'abana habeho ubusabane. Murakoze cyane. Murabyumva rero, ubu bari guserebura cyane kuba batwaye igikombe, ariko ngo habaho gutsinda no gutsindwa. Ni ukuvuga ngo mu ikipe y'abana Bumbogo yatsinze, yatwaye igikombe, na Nkuzuzu nayo irakinnye mu makipe y'abakuru, nayo itwaye. Mwihangane cyane, ntabwo ari Nkuzuzu, ni Ni Bumbogo. Okay. Ni Nkuzuzu nayo itwaye icy'abakuru. Murakoze cyane rero, Imana ibahe umugisha. Murakoze namwe.